Uwo rero akaba ari Djibril Ouattara, nyuma yo kuva muri Maroc avuga ko rwose bamubaje bati uko yiyumva, aravuga ati ndumva ameze neza nta kibazo. Akomeza gusobanura nkiba agarutse aje gukina, aravuga ati rwose nta kibazo, ati nk'uko perezida yari yabivuze ko ngomba kugaruka ku itariki 10, ati izo tariki rwose ngomba kuba nanatangira n'imyitozo. Gusa tariki 10 z'ukwezi gutaha se ngo ni kuwa mbere w'igitaha nyine gikurikira kino kizatangira. Gagiye kubanza afata ikindi aruhuke, ariko wari ukinyuramo utwo bagiye bamubaza. Bati kandi bamaje nakahe? Akandi ubwo we nyine yavuze ko yarwaye bisanzwe nkuko n'undi wese yari indwara zibaho nyine, ati ni ibisanzwe ko narwara. Hanyuma batese ikipe ko yakuburagana nawe nayo urabona mwarakumburanye ati cyane rwose, ati cyane, ati beaucoup, ati ikipe yaramisinze rwose. Hanyuma batese warebaga match zayo bimeze bite ba adversaire bababona? Nazikurikiranaga cyane, nazikurikiranaga, ati ba adversaire nabo ngenda mbareba, ati twaranahuye, benshi twaranahuye, ati ndabazi nta kibazo rwose. Ikindi rero ni kuri niveau ya championnat gusa yaramubajije aravuga ati iridi irakomeye, iragoye rwose, ati ahubwo urwego rutaba hejuru ariko iravunanya, ariko ibyo abakinnyi benshi b'abanyamahanga barabivuga. Burya n'uwitwa Shaibub yarabivugaga. Ariko nanone akaba yagarutse ku kantu ko kuvuga ngo uko abona iyo kipe ya APR, ati rero haracyarimo abakinnyi bashya, umutoza ni mushya, turacyishakisha, turacyagerageza kwiyadapta. Ariko ubona ko APR yakibuze iki kigabo, yarakibuze iki kigabo kugira ngo cyaragaragaye nta gitego biragoye. Erega ibi nibyo njya mvuga Faustin, uko byagenda kose wabyanga wabyemera, na za Real Madrid ishobora kubura umukinnyi umwe igapfapfana. Bajya bavuga ngo nta mukinnyi ugira ikipe, ariko nkunda rwose ushobora kuba ufite abakinnyi babiri bari abakinnyi ngenderwaho. Rayon Sport ugenda ubibona ko yabuze Faringa wabihakana, cyangwa Sumani nyuma yahavunikiye nawe icyuho cye cyaragaragaye. Kandi burya igikonta cyane ni igitego. Aba bakinnyi batsinda ibitego burya nka Mbappé arishobora kumubura ikakibura neza. Ibyo rero bibaho n'uyu nguyu Djibril Ouattara ubona ko ikipe yamumisinze. Ko nyuma yo gutsinda Power Dynamos bya bitego 2-0, ubona ko nyuma yaho APR yakinnye kujya ibona igitego ukabona biragoranye. Sekafa ibaye arayikina, akinamo umukino wa mbere anatsinda n'igitego, indi mikino isigaye kujya APR ibona, nubwo nabo ba Dawuda bahari, ariko APR ukabona kubona igitego byayigoye. Biraza bigera kuri piramide, bigera kuri champion. Ubona ko Djibril Ouattara kuba adahari APR kubona igitego biba bigoye. Ariko agira ati abanyamakuru nagiye mbikurikira kuri Facebook ibyagiye bivugwa mu bitangazamakuru n'ahandi, ati rwose mwagiye muvuga ibinyuranye n'ibiri byo, atariko nyine umubiri ugira ibyawo, njyewe nari ndwaye, atariko ibyo mwavugaga nari ndwaye binyuranye na reality. Ariko ni ibihaha nyine byo twarabivuze, nabi twagiye tubigarukaho. Ngo rero icyo kwishimira ku bakunzi b'ikipe ya APR ni ukugaruka k'uyu mugabo, koko ni elema yari ikenewe cyane mu busatirizi, koko nibyo contribution ye mu kubaka, mu gutsinda. Derby igiye kuzaba harimo uburyohe budahari abantu batatekerezaga butari buryoherwa. Iyiza kubihari Forunganya hari Asumana hari ni ya APR nyine nayo yuzuye, abo bantu bahari n'aba ba Dawuda bari mu Dawuda bahari, ba Togi bahari, ba Dawo bahari, yari kuzaba ari spectaculaire rwose. Ariko urabona ko hari agasukari kazaba kaburamo, hari akunyu kazaba kaburamo, ntabwo izaba inogeye nkuko abantu bayitekerezaga. Ariko nyine bagomba kuyikina, abahari bagomba kuyikina kuko byagenda kose nyine yo iba ari derby, nubwo yari kuzaba iryoshye aba bagabo Djibril Ouattara hari, abo ba Dawo bahari, ba Foronganye bahari, ba Sumani bahari. Rero APR imbere ya byose yagenda yagira yagarura abo ba Dawo ya Prito, yagarura ba Mamadusi na ba Dawuda bagaruka, Djibril Ouattara yagaruka i Kigali kugira ngo batangire, ariko bagomba kubanza bakavavanura na Rutsiro. Abanze bisobanure rwose n'abanyarutsiro sezishize babapakiye ibitego byinshi cyane. Rutsiro umwiryane uravuka mu buyobozi bwayo. Na n'ubu ni nkaho umukokwe bahagarika umutoza, ubuyobozi buramugarura. Umukokwe uracyabakurikirana. Icyo gihe ikipe yari iya kane cyangwa iya gatanu gutyo yarangije nayo ishobora kureba irebye nabi nayo yamanuka mu cyiciro cya kabiri. Kandi icyo gihe yagiye gukina nayo iri no mu makipe ahabwa amahirwe rwose ubona imeze neza. Ubwo rero nubwo hari abarwayi babiri tujye tuvugisha ukuri, Rutsiro irarwaye ariko na APR kuko arwara kayirimo. Aya Rutsiro ni irembye. Ariko Rutsiro wakabaye umwanya irarembye nyine ibyo mvuga. Na irarembye ariko burya hari igihe yavuga ati ubwo turi iwacu reka dushonde umukara. Imwe yakwigeza kwa muganga indi bigasaba ingobyi. Inkoko iwabo ngo ushonde umukara nubwo iyo nkoko irwaye ariko n'umukara nawo waje nawo urarwaye ntabwo ufite akabaraga nk'akambere. Ku bakunzi b'ikipe ya APR n'uyu munsi ntago bishimiye uburyo iri gukina kuko ni ya ekipe iri gutsinda ubona ko mu by'ukuri abakunzi bayo icyizere kiri hasi. Ariko urumushinyaguzi iri gutsinda bigoranye. Gutsinda bigoranye keretse cyangwa uravuga match wenda ya Mukura ni ya iyo biba byararangiye. Iyo match iheruka gutsinda waratsindaga bigoranye ubushize ntutsinde. Oya ngira ngo scenario zose ziri kubaho nibyo tuvuga byose. Nicyo nangiye kuvuga. Kuko ititwaye neza kuri Kivu. Iyo ugiye kureba muri izo resulta zose kamwe ikagatsinda Kivu niyo byaba bigoranye. Niyo byaba bigoranye 3-3 tuba turi kuvuga ngo 3-3. Ariko byagezeho noneho natatabura ubwo vuga uti nicyo gikomeye rero. Aya tatu yabuze rero bakajya kugabana na Kiyovu nabyo byagendaga bihererekanya za resulta zisa nkaho mu kibuga zabaye nyene kuko nujya kureba uburyo kuri Gicumbi yatsinze ku isegonda rya nyuma byagoranye ariko no mu kibuga Gicumbi yayirushije, ukajya kuri Mukura nayo yabonye iryo ayo manota atatu ariko nabwo mu kibuga ikipe ya Mukura yayirushije. Kuri Kiyovu Sport navuga yuko ariyo yahombye kuko niyo yameritaga amanota mu kibuga. Ni ekipe ya APR mu by'ukuri iri gukina ku buryo ubona itari gukomvenka abakunzi bayo. Igiye rero gukina n'ikipe ya Rutsiro abakunzi bayo basa nkaho batayifitiye icyizere. Kandi noneho bagatekereza bati iyi kipe iri gukina gutya nubwo igiye kwa Rutsiro ariko imibare turi kureba cyangwa umukino turi kureba karundura n'uwa derby. Ni APR uyu munsi iri gukina idakomveka ku buryo abakunzi bayo ntago banejejwe n'ibyo iri gutanga. Ubwo ku munsi w'ejo rero imbere ya Rutsiro ifite abakinnyi benshi na APR abo bose twavuze bariyongeraho Memeri Dabo biyongereho Ronald Sekiganda ufite ikarita itukura. Urumva rero ko mu by'ukuri ari akazi katoroshye abo ba pasi bavuga ngo bahugira mu byo gusenga. Amacyaho yawe gusenga si bibi. Gusenga si bibi. Amenye ko yasenga yagira akeneye no guha ibyishimo abamuha akazi. Nese amasengesho atunzwe n'amasengesho atunzwe n'amafaranga ya APR. Shoti rishaka kwiyongera. Ndabaza. Atunzwe n'amafaranga ya APR. Ubwo uri kumugira inama ngo atazaba nka Butera. Asenge ariko azirikana ko hari akazi kamutegereje. Mu kilatini baravuga ngo ora et labora. Senga kandi ukore. Hari ibintu abanyamasengesho bagwamo bahora bapfa n'abantu ko ashobora kugenda akamara icyumweru mu butayu yarangiza akajya gusabiriza kuko abatakoze. Ubwo ariko rero ni daso mugani iyo tuvuze ni situation yo kugarura aba bakinnyi ubwo nk'abandi baba bahari nabo mugomba kwitekereza. Niba urira gwa Haji wa muganuka ukina imbere ebikinyi bikigendera wowe bakagira bamugarure uvuga uti ndi Haji abo ba Mamadusi ntabahari cyangwa se n'abandi ba Ramazani mwigaragaze mu profit uwo mwanya nyine ba Dauda Batari. Hari igihe rero yego meforume zibaho ariko hari igihe ibintu bikuyobera. Ese uburyo utanagena abandi bakinnyi ba profita is weakness z'abandi. Oya abandi bakinnyi ba profita wenda nubwo bibatari byiza wa mukinnyi wagiye muri injury, wa mukinnyi wagize iyo case ya discipline, uwo mukinnyi nyine kubabuzeho gatoyi kuzagaruka gakuraho wa wundi biba bigoye. Bigaragara ko abandi basimbura benshi muri APR bari hasi ari abari aho ngaho babayabaye. Nje mba numva ndi umukinnyi nagira ingamba. Habarengere ndi Haji navuye muri Rayon biri kwanga. Uwakora kabiri ku munsi n'ibyo umutoza niyo yatankureshije nanjye uko nakoraga bwa mbere APR wenda ijya kunshima ko hari igihe yitwaye neza muri Rayon ugakora imyitozo ya ekipe ukagira n'imyitozo yawe ku giti cyawe byanashoboka ugashaka n'umutrainer wawe wishyura kandi ikipe iguhemba neza kandi birashoboka urya neza nta kibazo ufite muri iyo kipe. Niba timu wenda hari igihe mutayikoraga yitishyuye ubu ngubu wayishyurira cyangwa se n'ikipe irayikwishyurira ugashaka n'umutoza. Hari abatoza bahari bashobora kuba bagufasha. Hari ikibazo kimwe nyine tuba tutazi siko biba byaragenze se kuri ba Muzungu, siko biba byaragenze kuri Barisene. Ni situation zirepeta umukinnyi akageramo. Cyane niba ari ukurya bench, ariko ku banyamahanga uzi ko atarekura. Ariko iyo uriye bench ukagenda ugahura n'izo nkoko. Ubu bwa Mamadou ubona bapfa kurekura. Ntabwo yarekura. Aba bagande se ugira ngo imyitozo ntibayikaza. Ariko se aba bagande se wagize ngo bamubona hanze nyuma ya saa 12 ageramo ari akabench akagenda bikara ahubwo akabyibuha. None se ariko nkagira kwa hari abo basangamo bo utamenya uko babigenza. Ba Gilbert ba Ramazani babigenza bate? Baba bafite umuvuno wabo. Baba bamenyereye ikipe. Nimenyereye n'ibiryo byaho nuhagera wa mugana ugakubita ugahugira mu makoko ukajya mu magi ukajya mu makoko ukajya mu mapoliki. Niba yari ari muri Kigali igihe Jimmy Mulisa yamutozaga. Yari ari muri Kigali. Arambwira ati se Ramazani ko rwose bimeze bite kutari kwitwara nk'uko witwaraga muri Etincelle, cyangwa se tukabaza Jimmy Mulisa tuti kutari kumushyiramo. Ngo Ramazani yabwiraga umutoza ngo yajyaga kumushyiramo ngo yajyaga kumva ngo amavi ngo amaguru yagize. Yari afite ibintu mu mavi bimukucagura, byamusabye kujya ku Gisenyi. Naba rero niba bageramo muri APR aba banyarwanda hakagira ibintu bitangira bikabakocagura, bakazajya baba bazima bageze mu rugo. Se bakina ku myanya y'abanyarwanda gusa. Haji hari umunyarwanda bahanganiye umwanya ntakina mu b'imbere keretse niba ari abo banyamahanga. Abanyamahanga se kubaza bagakina nabo hari igihe baza babyitwaje. Byageze bikaba ngombwa ko banza gutaha. Ntibazakubeshye bisaba ubuhanga ibindi baba bakubeshye. Bose ntibajyaga bavuga ngo Lamine Bango ni umuhatari cyane, ngo ni umunyamayeri. Amayeri nyine muri ibyo ngibyo abantu bavuga byo ku ruhande aravuga ati ni umutaramu araboneka nyine barayamurusha. Oya Memeri Dao se wamwicaje se kandi ubona ko amurusha umupira. Barakubwira ngo babazana ariko ebana kugikandagira. Ni ibyo rero kuri APR na Rutsiro. Ariko mukunda abanyamahanga ngo ntacyo mubazane turebe ko bazadukinana.